Umugore uba amaze kunanira, buri uko turyamanye anyara ku buriri, buri uko ndyamanye nawe abunyaraho. Kumara igisibye bwanjye kumubwira njye mwana ubuzima bwanjye ndabona butangiye kwanga kabisa. Ese reba nk'ubu ngubu umuntu yarahinze ibigori birarumbye, simana none umuntu azabigenza ati nibe nawe mwana aho ngaho wabona n'utwo utoragura. Ubu se njyewe do njyewe habe n'akado aka ngaho kuri kubona aka habe n'akarimo. Mwana byihorera wazi guhingisha amafaranga yawe mwana izuba rikava. Noneho hari iriya mbwa y'umukire nahingiye. Mbwa se kandi nanone nta bimbwa se. Aho ni gute ubundi imbwa ihingira indi mbwa? Ubwo ntacyo umusega wahingiyemo, dore ko umusego nubaha imbwa. Kuko mwana wabaza ubundi bute. Nsubize nk'umwitonzi rwose. Imbwa ninde? Wowe. Ntabwo nkubwiye ko nahingiye imbwa. Imbwa ni shobuja. Harya nkawe uri iki? Wewe mukozi uri iki? Harya muramubonana kubera ko ari se. Uri insegura musega sa. Wowe uri umusega, wowe tuza wowe. Rwose urumva none tugura iki kintu? Nakubwira ngo kandi bute kamubwira. Hari igihe nkaho mwarabigize ibintu byoroshye ugasanga ndagukubise na so iriya myaka yawe akubita amayasha ye nawe ukubita ingufuri mu mutwe urankubita umbaza iki? Hari fayo nariye. Gusha ubundi ubwoko bwanyu mubaga batwa mubi. Ntabwo turi abatwa kandi ntituri n'abami babo, ahubwo turi abanyarwanda. Ngomba ryisungiye kumubwira sibyo? Binje gushaka kuntera amagambo no kunjomba umuntu mwumva sha. Cyo si igikwasi njomba atansinya. Ariko mbere umuntu igihe yabihanganiye. Ubu ngubu urabona ubundi wowe wandusha imbaraga. Amare kubwira gipeti sibyo? Ibyo si byatuzanye, njye nibabarejwe n'ubuhinge bwanjye. Hanyuma se njye urabona mbabajwe n'iki? Nibigukuri muri wowe wewe. Njye se napfushije ngo abari byo biba bimbabaje. Akusha. Twakumvikanye. Umeze ute gisoso? Sha meze neza mwana. Umeze ute mafuri? Umva nurutse nyuma iriya numva umunaniro ari wose, abantu baravuga rwose umva. Njye rwose aho ngeze. Njye naho gupfa. Ngavuga vuba vuba ko kurondogora. Njyewe rero ndeka mbabwire. Mwongere inama pe. Iyi sezo narahombeje. Narahombye. Nakodesheje imirima y'abantu noneho ubu nta kintu nkuyemo pe. Mwongere inama. Okay, bro, ndashaka kugisha inama si byose? Umva rwose mumbabarire. None se aha hantu wicaye urimo urabonamo imyaka? Imyaka? Oya mwiyenda mwaba mwarasaruye kuko nase ubu ni gute ikigorigori cyaba kingana gutya nta kigori cyavuyeho. Yenda mwebwe hari irindi banga mukoresha njyewe yenda nakoresha. Nshimye ko ubashije no kuvuga gutya ikigorigori kingana gutya sibyo? Biragaragara ni kirekire kandi nawe burya uri muremure. None se ukoresha gutyo nta bwenge ufite nuko wirana. Ngo nta bwenge ngira. Ubu se mvuye iwanjye n'umugore arambwiye ngo rya. Mvuye guhaha ikimenyimenyi ibaze ndahinga, ariko ubu ngubu rwose ni njyewe ugeze mu mudugudu w'iwacu muri Gahengeri bakubwira ngo amafuri ni uhaha. N'urwo ruzina ni muri Gahengeri. Amafuri ni uhaha, abantu bose nabaye iciro ry'imigani, imirima rwose ubutaka buraho bugeranyamo ibigorigori gusa. None uburambwira gutyo aho utari ikigoryi nakwita ikigoryi ukarakara wa mugabo, umuntu muzima w'umugabo utekereza ugisha inama ute kandi uvuga ko ufite ubwenge. Ahe none nanjye ndabarambiwe. Igihe mwahereye munsakuriza ubu ndumva mwananeye. Uze wumva kuganira n'ibirutse se kandi uko wabashije kubiruka ubundi mwaganira n'udushaka. Uze wumva ufite ugiye kungira inama nzima naho ureke wowe urimo utangira kumbwira ibintu bijyanye n'ibyo. Ngira inama nzima rata. Ngira inama rata wowe yenda wagira. Rero buri inama nzima nakugira. Komera rwose. Harya bakwita amafuri. Banyita amafuri. Navuga ngo inama nzima, inama nzima. Ugabanya kunywa amatabi menshi. Izina ryawe ryitwa amafuri niryo rikongoza. Nyumvira noneho nk'uyu nguyu yansongeye. Ariko rero tureke blague, tureke n'iki. Mwakwitonze wa muntu we ko Abanyarwanda twese turi bamwe. Niba hari ibanga ukoresha njyewe niwandangiraho byibuza nanjye byibuza nkajya ngira nubwo nanjye narombije bwose. Ifumbire ya ure. Ifumbire ya ure. Ifumbire ya ure se ko numva ni gute ushaka kuzagira neza ni ifumbire ya ure. Byabura se. Erega bitewe n'ibibazo njye mba nifitiye mu mutwe wanjye no mu mutima wanjye. Nk'ubu madamu murimo muransonga rwose, njye ntabwo rwose ibyo ngibyo nabura kutabivuga. Sha wakwise Mafuri ushobora kuba yari yabirebye neza, noneho uyu nguyu wamwise Butera, ibi byose Aterwa inzara no kwishima. Uyu w'izina Butera se yawe babuze abo bita sinahinze iwabo ubuse njye narasaruye. Ese ko numva ba Butera bose baba ari abakire, ubu ubwo uyu we yarahombyera. Urabona mbuze iki se? Sibyo ko nyine ndego ubukene buranyishe, inzara iranyishe, ariko nyine umaye ibiryo ngiye naryo kandi ari nta kintu ubuze. Umva sha, umva bwa bwenge bwinshi bw'abanyarwanda ngo muhaye ibiryo yarya, nkanjye wabibuze nyine uyobewe ko ubwenge bwinshi buvuna amaguru. Hari igihe yaba ari kwirata ngafite byose, njye nta bwinshi mfite. Nose urabona amaguru ateregaze, ariko ibintu byose urabifite wawe nta kintu ubuze. Nta kimwe mbuze pe. Ko wabuze desa zo kwikuraho rwose. Umva rero reka mbabwire, ngaho abagabo bateraniye ngo bagire bagomba kwivuga ibigwi by'amago yabo. Nazanye ibibazo byinshi. Ikindi se kandi ni ikihe kandi? Nazanye ibibazo byinshi rwose, niba nakwitabaza Imana data wa twese wo mu ijuru, ariko namwe mwamfasha. Ikibazo rero mfite, atega amatwi mu cyumba, umugore uba amaze kunanira, uko turyamanye anyara ku buriri, uko ndyamanye nawe abunyaraho. Imyanzuro ni yanyu nimumbwire, ubu rega mujye mba narumiwe ibibazo mfite. Ariko mwabagabo mwe dore mba mbibabwiye gutyo, mutazanyivamo ngo mubiganire abandi bagabo, ngenda bizera nk'inshuti zanjye. Ngenda bizi neza ko Butera atazabireka kubivuga. Data kamwibwire, niba wumva urumva urambiwe kunyara ku buriri, pampa wakambitse umwana agiye mwambika. Burasira pampa y'urubebe rutoya buriya yamukwira. Dore afite ibitako bingana umusozi, burasa byajyamo. Icyo si ikibazo. Shaka rero ikintu wakora kugira ngo ahubwo se ubundi reka ubundi wamunyihereye ubundi umufariso rw'urugabo ko narabona mwanika. Umva inama nari narigiriye kabunyaraho nge nka gutyo, nkashaka kunyara nkajya hanze, ngiye wajya mbunyaraho kubera ko naguze umufariso nawe akaruha bifura. Abagabo b'imbwa ntibagapfe. Uwakugize imbwa ni nawe wakubyaye. Ngo abagabo b'imbwa ntibagapfe. Ubu se ndi imbwa ntunze urugo, namwe murizo.